Ziri muri cheese biraryoshye. Ibibaza byinshi ku mwana ukunda. Ego ma. Ugasanga ari kure cyane. Maze ugapima iki kirere. Ukabona ntibivamo. Ugasanga utagiza. Ayiwe. Muhoza wanjye wandutiye we. Mbabarire ntimurire. Mwiza we uri umuziranenge. Uwo mu mataba ateze neza. Uwo mu mataba disi. Mbega shenge uretse gatatu. Nimurire. Ayo mataba muvuga ni bwoko ki? Nimurire. Ndagushimira mana ko wandwaniriye. Ndagushimira mana ko wandwaniriye. Ndagushimira mana ko wandwaniriye. Ndagushimira mana ko wandwaniriye. N'umugore anyanze warandwaniriye. N'umugabo anyanze warandwaniriye. Ndagushimira mana ko wandwaniriye. Ndagushimira mana ko wandwaniriye. Ndagushimira mana ko wandwaniriye. Ndagushimira mana ko wandwaniriye. Nabuze ibyo kurya warandwaniriye. Nabuze aho kuryama warandwaniriye. Iminsi ibaye myinshi yaryo ngwino unyakire. Ntutekerezaho ni byinshi ariko kandi ni mu gihe. Muhoza wanjye wandutiye benshi. Mwiza we uri umuziranenge. Uwo mu mataba ateze neza. Mbega shenge urahura koma. Komeza wanzike. Ibibaza byinshi ku mwana ukunda. Ugasanga ari kure cyane. Maze ugapima iki kirere. Ugasanga utageze. Muhoza wanjye wandutiye beza. Mwiza we uri umuziranenge. Uwo mu mataba ateze neza. Mbega shenge urahura koma. Naho ndatirwa abahinzi rutebeza bigembe rugero rw'ingabo nziza rutima rw'imirinde nk'ingabo z'inkotanyi cyogere mu nkuba shongore baririmba mu gitaramo. Hari igihe byose bizashira maze twembi tukabonana. Muhoza wanjye wandutiye benshi. Mwiza we uri umuziranenge. Uwo mu mataba ateze neza. Mbega shenge urahura koma. Mbega shenge urahura koma. Urahura koma. Birahuye bibyara amavuta. Ngiye muri gakondo. Ariko uziko ahubwo ukuntu wowe wagenda uzikuri nyawe bya bindi urimo rero bivemo. Man, ibintu tubijyane mu gatsata. Niko ibi bintu murabyumva mute? Ibintu ni umuti. Bizagenda biza. Iyo ngendo si yawe. N'uburyo mbifatamo wagira n'umwana w'amezi 2 uri kwita. Iminsi iranze imbanye myinshi. Umutwaro cyangwa inunyakire. Ibyo nkutekerezaho ni byinshi ariko kandi ni mu gihe. Muhoza wanjye wandutiye benshi. Mwiza we uri umuziranenge. Uwo mu mataba ateze neza. Mbega shenge urahura koma. Akidiri muri cheese biraryoshye. Ibibaza byinshi ku mwana ukunda. Ego ma. Ugasanga ari kure cyane. Maze ugapima iki kirere. Ukabona ntibivamo. Ugasanga utagiza. Ayiwe. Muhoza wanjye wandutiye we. Mbabarire ntimurire. Mwiza we uri umuziranenge. Uwo mu mataba ateze neza. Bo mu mataba disi. Mbega shengera uretse gatatu. Nimurire. Ayo mataba muvuga ni bwoko ki? Nimurire. Nimurire, nimurire. Ayo mataba mwa. Ariko reka tuvugishe ukuri. Ubundi iyo mwumva zino ndirimbo z'abanyarwanda yo tata we mwumva bimeze bite? Biterwa na mood ufite. Biterwa na mood ufite. Mbabarira zana kandi karirimbo ariko nawazi. Ntumucange. Zana kandi karirimbo uzi. Zikamushoroza. Shaka kandi karirimbo uzi reka abari gukora mu nganzo ushobora no kugera ndaza kwiranja nyine ariko ushobora no kugendera mu kinyenga. N'ubundi nicyo ndi kugendera mu nzira. Ganyobwe ganyobwe we nanka. Aye. Ganyobwe warungiye yarira. Aye. Ganyobwe ganyobwe we nanka. Aye. Ganyobwe warungiye yarira. Aye. Iwacu ni Rwanda yebambe. Aye. I Rwanda rwagihanga yiwe. Aye. Ngo dore twenze twenze akaryoshye ariko karanyobwa nabeza gusa nyakire na indiki tumiwe mwese abafitanye ibibazo mubishake iwacu n'abana bebanga oya abantu beza beza gusa aye. Uyu ni umuco wacu kandi umuco utaricaho ngo kagira Imana mwe tuwusigasire. Naho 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 naho. Ganyobwe ganyobwe we nanka. Aye. Ganyobwe warungiye yarira. Aye. Kubita umudiho. Yego. Dore twese. Yego. Yego. Ariko garanyobwa nabeza gusa. Nyangire nahe. Yego. Turatumiwe mwese. Yego. Abafitanye ibibazo mubiragi. Iwacu ni Rwanda yebambe. Aye. I Rwanda rwagihanga yiwe. Aye. Ganyobwe ganyobwe we nanka. Aye. Ganyobwe warungiye yarira. Aye. Naho naho bana b'abanyarwanda iburengerazuba amajyaruguru amajyepfo wese muze rwose tujye mu ngamba. Naho sha bamwita King inde? King James. King. Mwami James. None se njye afite ikibazo. Napaka kwitiriza. Ngo ni kanyobwe bagasubiza ngo we nanka. Na akantu gahunda ko kunywa. Kanyobwe. Ariko rero abafitanye ibibazo bavuga ngo ahaye nyobwe barungi. Kanyobwe. Aye. Aye nyobwe barungi. Nyobwe barungi. Aye nyobwe. Niho kuvuga abambarije ni benshi tubize. Hanyobwe nyine abaranywaho no kuvuga ngo ni abantu beza nyine. Niyo mpamvu gikomera. Tubwire abantu ibyo turimo. Tubabwire ko tubakunda cyane. Iyo dutangiye twishima nuko u Rwanda tumeze. Ubwo ndavuga bari hakurya irwota amasimbi hahandi unyuraho ugera uciye mu kirere arya u Rwanda rwa kangahe intara se tugira u Rwanda intara ya gatandatu ariko mbishana Burundi bwaturutse ntabwo bazi ngo kera ako ni umuntu wabimbwiye kandi yarapfuye umuntu yakumbaza ari sogokuruza yari sogokuruza mubwiye ko yari umuntu ni ukuvuga ngo sinzi umwami wari icyo gihe ariko nibyo tugora mwizeraga noneho ngo igihe cy'ubukoroni kigeze ngo bagiye kugabana ibihugu noneho ngo Musinga agafata niba ari umugaragu tujya kumwereka u Rwanda rugarukira ngo baragenda bageze mu magaragu ayinaniwe gahita avuga ati na ruriya ni urundi bibyara uburundi nyine ngo barukata gutya abarundi badukurikiye bazumirwa. Tubabwire ngo abari mu Burundi mukomeze mugubwe neza. Turi kumwe n'abasore beza we, abasore beza b'ibitoza by'umunihira. Nizera ko iby'umunihira Abasore b'uruhanga ruhanganye ubuhanga, ni abasore bazi gukora mu nganzo. Ubwo ndavuga bagasingiza Imana cyane cyane iyo buriya uvuga amajwi, ijwi ryawe iyo risohoka ni ukubera Imana. Rega ntabwo gusingiza Imana ari ukujya mu kiliziya, mu rusengero gusa. Niyo uririmba wishimye burya Imana iranezerwa, kuko ibivuga ati wa cya kiremwa cyanjye urabona ukuntu kitengama. Niwo mbwiye gutya cyangwa biterwa n'ibyo uri kuririmba. Yego sa, ubwo rero twatangiye gutyo, dutangiye twiganirira aba bombi n'abahanzi bariho barabyina bajyamo, mu gihe nyine hari n'abandi babyina nabo gahunda ubwo nyine bavamo, byose birahura niko bigenda. Aba bajene rero ni bato, tugiye kwiganirira gusa bisanzwe nta bintu byinshi tugiyemo, gusa inganzo ya buri umwe wenda dushobora kuza kuyivugaho tumuhereyeho ibwira abatana n'abatanazi mu nganzo yawe, ubundi noneho nzajya nkorera u Rwanda rwatubyaye, nzajya nkorera u Rwanda mu mutekano, nzajya nkorera u Rwanda mu mahoro iwacu, nzajya nkorera u Rwanda mu mutekano, nzajya nkorera u Rwanda. Rubyiruko nimuze dukorere u Rwanda, imbaraga z'igihugu dukorere u Rwanda, u Rwanda rwacu rwiza, u Rwanda rwatubyaye. Rubyiruko nimuze dukorere u Rwanda, imbaraga z'igihugu dukorere u Rwanda, u Rwanda rwacu rwiza dukorere u Rwanda. Amazina gawe ese muhindura ururimi ntimwambwira. Nitwa Nkundibiza Nicolas, ndabakunda cyane. Nkundibiza Nicolas, Nkundibiza Nicolas yaransobwa ariko nanjye ndamuzi, ni umuhanga, ni umutaramyi, kiriya ni igicurangisho cy'iwacu ino ku butaka bwacu. Aze bakita ngo iki? Ntabwo ukizi. Bamwita cyangwa yitwa iningire, bamwita uwejo. Ntabwo ndi uwejo. Abantu badakurikira ibintu ntabwo biba mu Gatsata. Ntabwo uri uwejo. Mbese cyagira iki gisupusupu? Umuduri n'intuze ni iningiri. Yego turi kumwe na Nicola akaba ari umuhungu avuga ati nkunda urwatubyaye, ariko buriya yakubwiraga nzi ko nawe urukunda. Turi kumwe na Titi Tutu. Agira ngo wikosore, ubundi buri muntu avugira ku icumu rye. Iyo wivugiye ku icumu rye gayo guko turi kumwana umuhogo wawe nawo ubanza nawo uri open. Areba byose n'uburyo unanabivuze byonyine wananca n'intege n'ukuri kwezi. Tutu mwana ibaze nuko uvuga ta imwe tu imwe ukayisubiramo biba byamunaniye. Ibaze karirimba umuco akavuga ngo ibaze walaye. Oya walaye walaye ni Isilamu tu. Isilamu. Reka tubire ni Isilamu cyangwa ni ahita tuzima. Ako muri abana beza kare. Ati Ego nani nzi Kigali kandi nani kibanza amateganya, gusa urukundo rutazima ngusezeranyije kurugira. Ego nani nzi Kigali kandi nani kibanza amateganya, gusa urukundo rutazima ngusezeranyije kurugira. Singanganye ni Kigali ubayeho nabi n'umukore, wowe ngwino unsange ghetto cyorera ibindu bigenze gashyeya. This Tutu wa muhungu wanjye. Wow, ishyiramo amashyi y'inanga. Nasubize nanjye gukomera yanjye. Okay. Bayita imingiri. Yego. Aba bajene rero nibo turi kumwe hano ku Mwana TV, nzi ko mukomeje kugubwa neza. Bose bafite inganzo kandi zisobetse ubuhanga, buri muntu n'inyogo ye kandi buri muntu n'inanga ye. Abavuga ngarama uriya muhungu nawe yaradutwaye umutima. Ariko namwe hari abo muri gutwara umutima, by the way muri abasore beza kandi mufite ibyo mubazaniye. Niba uvuze ukuri Imana iguha umugisha. Uko niko kuri kuvuye ku mutima. Ubwo rero ahangaha dutarame dute yewe ntore we urankunda intore iyo zitangiye dutarame ye dutarame dutaramira abanyarwanda ye dutarame. Ariko ukuntu abanyarwanda bafite umugeri dutarame ye dutarame dutaramira u Rwanda we ye dutarame dutaramira u Rwanda we ye dutarame dutaramira iwacu we ye dutarame dusome ku tunywe ku oya iwacu nzabaririmba utangiye kugira nzabaririmba nzabaririmba mwana b'u Rwanda batanga umuganda bakurikije inama nzabaririmba mwana b'u Rwanda nzabaririmba mwana b'iwacu nzabaririmba utangiye kugira nzabaririmba nzabaririmba. Komeza ma komeza ndatirwa abahizi rutingwa rw'imirindi nk'ingabo z'inkotanyi icyogere mu nkuba ishongore baririmba nzabaririmba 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 mu Rwanda tanga umuganda bakurikije inama nzabaririmba. Komeza oya wicika intege kira mutundi twinshi ni gucya twigumira. Nta ncurangira yanze je ndimo nshaka ncurangira. Iyi ngwe turimbwe yangira. Ibaze nyibagiwe. Ai mama ndarayishengiye ese ndaye ndi butayu wacu yaje iwabandi arasuyizi. Ai mama ndarayishengiye ese ndaye ndi butayu wacu ayi iwabandi arahanda iwabandi sanu. Ai mama ndarayishengiye ese ndaye ndi butayu wacu ayi wabandi haranda iwabandi sanu iwacu shenje nihaba nk'imbeho nk'iyahandi ahora akayaga gahora gahohere ayo mahumbeza akagutera gususuruka cyo mbwira ndakumbuye mama. Ai mama ndarayishengiye ese ndaye ndi butayu wacu ayi iwabandi harahanda iwabandi sanu. Bifate fu zana utundi turirimbo tumeze nka turiya dukomeze tushyiriremo saka kora zaho. Akaririmbo nakakera kabasaza kameze gate nyine karirimbe n'urungu karirimbe kagabana gakondo umurunga w'imeza gusha umurunga w'iki umurunga w'imeza umurunga w'imisege maze kuguramira Iravuga ngo aho wenda. Yego sha. Aho wenda kibuno cyanjye. Aho wenda buto bwanjye. Bikore kabisa. Aho wenda nubyaye bakaba. Ntabwo nayishobora. Shyiraho izuzi nta kibazo. Nkakora twakwikirizaga byari sawa. Ishyira rwose post. Ikibazo. Wallahi umuntu ararushye tu. Nyine indirimbo iravuga ngo mana warahabaye urandwanirira, mana warahabaye urandwanirira. Noneho ahantu worajya wikiriza naho ndavuga ndagushimira mana ko wandwaniriye, ndagushimira mana ko wandwaniriye. Wowe niho urajya wikiriza. Muramfasha. Ndagushimira mana ko wandwaniriye, ndagushimira mana ko wandwaniriye. Ngenda yavuga nzamuye nyine tu. Ndagushimira mana ko wandwaniriye, ndagushimira mana ko wandwaniriye. Mana warahabaye urandwanirira, mana warahabaye urandwanirira, mu buto bwanjye urandwanirira, isaha ku yindi urandwanirira, umunota ku wundi urandwanirira, isegonda ku yindi urandwanirira. Ndagushimira mana ko wandwaniriye, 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 ndagushimira mana ko wandwaniriye. Mana warahabaye urandwanirira, mu buto bwanjye urandwanirira, isaha ku yindi urandwanirira, umunota ku wundi urandwanirira, isegonda ku yindi urandwanirira. Ndagushimira mana ko wandwaniriye, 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 ndagushimira mana ko wandwaniriye. Mana warahabaye urandwanirira, mu buto bwanjye urandwanirira, umunota ku wundi urandwanirira, isegonda ku yindi urandwanirira. Ndagushimira mana ko wandwaniriye, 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 ndagushimira mana ko wandwaniriye. Mana warahabaye urandwanirira, mana warahabaye urandwanirira, mu buto bwanjye urandwanirira, isaha ku yindi urandwanirira, umunota ku wundi urandwanirira, isegonda ku yindi urandwanirira. Ndagushimira mana ko wandwaniriye, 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 ndagushimira mana ko wandwaniriye. Mu bwana bwanjye warandwaniriye, mu busore bwanjye warandwaniriye, kugeza n'iyi saha urandwaniriye. Ndagushimira mana ko wandwaniriye, ndagushimira mana ko wandwaniriye, waninze impanuka mana warandwaniriye, waninze impanuka mana warandwaniriye. Warinze u Rwanda, warangwaniye, urinda Abanyarwanda, warangwaniye. Ndagushimira Mana ko wandwaniriye. Ndagushimira Mana ko warwaniriye. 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 Zari urwo rukundo rugira Abanyarwanda. Iyi ni muraga. Babagabo n'ab'imitwe. Zada kabisa man. Yemwe Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, ariko twaba abataramye. Kabaye. Reka mbwire abantu badukurikiye kuri televiziyo, ndizera ko dutanze ibyishimo. Uku ni ukuri kutavangiye. Aka kantu nimba wagakunze urashyiramo comment. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, nimba wagakunze uragira gutya. Imbere yanyu buriya niho ikimenyetso kiri, sinzi impamvu mutabye. Niba wanabyanze ugire na gutya ntari bimana. Biradukomeza. Aha. Noneho nimba wagakunze hari akandi kitwa ku gatuko. Ku gatuko. Bose muharebe ku gatuko. Hanyuma buriya hari abantu bakeneye kuruhuka. Reka mbwire n'ibitangazamakuru. Namwe mushobora gutumira abantu batipe gutya. Ebana bakabatwikira. Ariko buri muntu ni ku giti cye. Nababwiye ko bombi ntabwo bakora injyana zimwe. Babibonye ko byanjabuka. Ntabwo bakora injyana zimwe. Ndagushimira Mana ko wandwaniriye. Ndagushimira Mana ko wandwaniriye. Ndagushimira Mana ko wandwaniriye. Ndagushimira Mana ko wandwaniriye. Umugore anyanze warangwaniriye. Umugabo anyanze warangwaniriye. Ndagushimira Mana ko wandwaniriye. Ndagushimira Mana ko wandwaniriye. Ndagushimira Mana ko wandwaniriye. Ndagushimira Mana ko wandwaniriye. Nabuze ibyo kurya warangwaniriye. Nabuze aho kuryama warangwaniriye. Ndagushimira Mana ko wandwaniriye. Ndagushimira Mana ko wandwaniriye. Mana warahabaye warangwaniriye. Ubuto bwanjye warangwaniriye. Wanize impanuka Mana warangwaniriye. Kugeza n'iyi saha warangwanirira. Ndagushimira Mana ko wandwaniriye. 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 Umugore anyanze warangwaniriye. Umukobwa anyanze warangwaniriye. Umusore anyanze warangwaniriye. Ndagushimira Mana ko wandwaniriye. Ndagushimira Mana ko wandwaniriye. Ndagushimira Mana ko wandwaniriye. Ndagushimira Mana ko wandwaniriye. Mu bukene warangwaniriye. Ndagushimira Mana ko wandwaniriye. Umwana ananiye warangwaniriye. Nabuze ibyo kurya warangwaniriye. Nabuze amafaranga warangwaniriye. Yo kwishyura inzu warangwaniriye. Ndagushimira Mana ko wandwaniriye. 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 Wow. Gakondo yubahwe. Yeah. Niko ye. Mwari muhari utari uhari ngo igiti ntikigira gite ikimugwira Ikimugwira. Aruzi. Kijya kimugwira. Reka tubashimire bahanzi beza kandi bahanzi muzira umwaga. Hari umutipe cyankunda iyo umubwiye ngo rumaga u Rwanda ruzira umwaga. Yewe mu Rwanda ruzira umwaga. Reka twibutse abantu imbuga zacu ziriho ibihangano byacu hanyuma ducutse. Ya channel yanjye yitwa Nicolas TV. Nicolas TV. Bagasangaho ibihangano byawe wahanze kandi ugahanga witonze. Nitonze. Ufashijwemo na Gihanga wahanze u Rwanda. Turamwiringiye. Ndagushimira mana warandwaniriye. Ndagushimira mana ko arakantu cyayi bagiye karambabaza. Ngizuba rya kuri bisi warandwaniriye. Ababyibagiwe mwana. Izuba rya kuri bisi. Ariko wanza bisi zitera umujinya. Cyangiye muri studio nagashyiraho. Reka uziko ririya zuba ryo kuri bisi riri gukura abantu n'umubyigano wayo tubyihorere. Ririya zuba rero ndizera ko abayobozi bacu bakurikiye Njye Nawe TV barabyumva. Barabizi. Iryo zuba ako kantu uburyo babyumvamo babishyire mu ngiro. Kandi mvugo ni babishyire mu ngiro n'abafite umushingano transport nabo babyumva. Izuba ryo kuri bisi kameme. Umuntu avuye mu rugo yiteye fresher arasa neza pe, ariko arahageze rwose arumye arumiwe. Wavuga izuba abantu bakagira ngo ukeneye imbeho. Nayo ntabwo tuyikeneye. Okay. Impamvu nuko nyine tuba twatinze. Kumara iminota hafi 40 utegereje imodoka. Ni myinshi kameme. Myinshi kabisa. Niyo yabibeho yakubangamira. Yaba izuba ryakubangamira. Babikore. Imbuga zawe dushobora kukubonaho cyane cyane baravuga ati yamaye umutipe twamubonye muri gakondo none dore ntabwo nkora gakondo ariko byari biryoshye. Byari biryoshye kabisa. Ibintu turabisubiraho inyuma niki. Reka duheze. Yego. Ya platform zanje reka mbere kuyunguka. Yego. Ari yunguka nizitunguka. Ari izunguka nizitunguka. Ya YouTube channel yaje ni Tutu Official. Abana bacyufinisa Tutu mu Kinyarwanda gutya byoroshye. Ni IG Tutu Rwanda, Facebook nayo ni Tutu Rwanda. Ndumva ari ibyo. Yego. Ibyo bakora bo barabizi. Karakantu gatukura nonuko. Karakantu gatukura. Karakantu icyoroshye. Nibagahindure. Nibagahindure. Kagira irindi bara, kagira irindi bara. Barakoze. Karakantu nibagahindure umutuku nuveho. Nakandaho umutuku byo. Ababaye uwanjye. Mbere hari nakandi kantu kameze nk'akamwe kaba kamanitse kwa padiri akubitaho bigahita bizogera. Ku ruhande kagahita kazana amababa, none iyo kazanye amababa hejuru itubona kandi nanone gaporotejwe n'iki? Si mubizi. Mubizi koko. Ngiye ndiho ndavugira hane ko babyumva. Noneho tubashimire. Kabisa natwe nuko. Tubashimire cyane. Ntabwo twaje kubaza ibintu byinshi ngo se n'ibiki n'ibiki n'ibiki. Twebwe twaje hano ku mwana. Abana mu busanzwe barishima bagaseka nibyo dukoze. Gusa ariko buriya ngubwira wumva ntavunika hari akantu bashyizemo ngo izuba ryo kuri bisi mane waryibagiwe. Nyaboneka. Babyeyi bacu mwokagira Imana mu iryo zuba. Ni pressure kabisa. Ndabashimiye rero reka bavuze imbuga nkoranyambaga zabo. Tutu Official ushobora kumufollowinga kuri WhatsApp ye iriho. WhatsApp ntayiriho. Okay, sava. WhatsApp ni bayiho ariko nibagusange kuri YouTube, Instagram wambona yaba na Facebook. Okay. Tutu Rwanda, Tutu Rwanda. Uyu wenda bizi ni gakondo agendana no kujya hirya no hino babwira ati kubitaho di n'uruvunge bakubitaho ka kantuze kawe karahari ka kandi bagira batya. Irahari. Ubwo ndavuga nimero yawe ya telefone kugira ngo umuntu nagukene, ariko reka nkubwire iki kintu mbere yuko kibanza. Shyiramo akaririmbo ka gakondo. Umuntu wagutumira mu bukwe bwe yaba azi ko witwaza icumu n'ingabo. Ugiye kugera gutya nanjye ariko ntazamutumira mu cyanjye. Waba witwaza icumu n'ingabo cyangwa ujyana icumu gusa cyangwa ukajyana ingabo gusa ukibagirwa umwitero. Uyu munsi wa none ntago uhari iwanyu urarari w'abandi mukobwa mwiza uragiye. Uyu munsi wa none ntago uhari iwanyu urarari w'abandi mukobwa mwiza uragiye. Wa musore wakunze yarahiye ngo iyi tariki ya none ntago agusiga iwanyu yaje kukujyana. Uyu munsi wa none ntabwo urari iwanyu urarari w'abandi mukobwa mwiza uragiye. Uyu munsi wa none ntabwo urari iwanyu urarari w'abandi mukobwa mwiza uragiye. Ariko tukiri hano waretse nk'abantu nkamutumira se. Oya, tukiri hano uruvugiro ruri hano. Wa mugani abakunzi b'Umwana TV hari akantu nibutse di twari twibagiye kukubaza. Ntabwo uri muri babandi bafasha wa mudamu Jacqueline ni Jacqueline Angelique cya cyamamare kaza ariko zamura ka kantu bibuka shyiramo kora kabiti akantu bajya mwibukiraho. Shyiramo ijwi numve. Icecekere mukobwa shenge wiri kuko hari yugiye nta mahwahari. Uziko ibyo bintu nari nabyibagiwe ko uba uri kumwe n'uriya mudamu di. Okay, wow. Nimero yawe yibabwire kuko ndabizi baragutumira. 8 426 154 1. Okay. Reka tubashimire by'imvamutima. Imana y'u Rwanda iragahorana namwe. Azo barayumvishe cyangwa barasubiza inyuma. Barasubira inyuma. Naye ntabwo nyumvishe gacha. 078 426 154 1. Ko tutagendanaga kaka. Udatuma nurika oye. Udatuma nurika. Yeah. Okay. Sinzi nimba wari wicaye nimba wagendaga ariko aho wari uri hose vraiment wakoze cyane. Ariko nimba utarakora subscribe iryo jambo ritukura rwose rigonge agere gutya. Narigonge rihinduke. Namara kurihindura hirya arabona kandi kana kubiteho. Buriya ni inshuro 3 ubundi ukubita hariya dossier ukabora uyisinyeho. Tubashimire cyane. Abari mu mahanga mukomeze mugubwe neza. Turabakunda cyane. Hari igihe mujya mutwandikira mukavuga ngo muzakora ibi mukora ibi nibyo nyine murabizi kugenda n'intambwe kugeza igihe tugeze aho tugera. Mbashimire cyane ibintu bikagenda neza. Mbashimire rero mbabwira ngo amagara mazima nibyo tubifuriza. Imana y'u Rwanda iragahorana nawe. Muvuge bya bintu sawa urakoze. Sawa kabisa.